Ageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije ise Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Ni umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radiyo Ijwi ry'Ibyiringiro. Bene data Nshuti bakunze ijambo ry'Imana, uyu mwanya nanone turacyakomeza gushima Imana kandi ntituzareka kwishima kuko ni Imana yacu, tukaba ibiremwa byayo. Ninde utagushima Imana kandi ari wowe umubeshejeho? Ninde utagushima se? Yaramaze gusobanukirwa n'icyo wakoreye inyoko muntu nyuma yo gucumura ndetse no gukatirwa urwo gupfa by'iteka, maze ukongera ukazahura uwari wagiye mu kaga, ukongera ukamugenera ubugingo buhoraho. Utagushima n'utazi icyo wamukoreye, kandi buri wese abizi atabizi hari icyo wakoze. No kuba tugihumye ku bwabyo, dukwiye gushimira Imana. Reka rero nanjye mfate umwanya wo gushimira Imana yabanye natwe muri iyi minsi yari yaduhaye yo kugira ngo tuganire ku ijambo ryayo. Nta burenganzira, nta bushobozi mfite bwatuma buri muntu wese wumvise iri jambo aryumvira ku murongo wari ukenewe. Ariko nanone amahitamo ya buri muntu wese agomba gupimirwa ku ijambo yumvise. Ndakwifuriza wowe watanze igihe kugira ngo ukurikirane iri jambo, ariko byo kuba kuryumva gusa ngo ritambuke, ahubwo urihe umwanya mu bugingo bwawe. Na n'uyu munsi ujye ukomeza kurikundisha abo mwegeranye kugira ngo ivugabutumwa ritabe iry'umwe cyangwa iry'abariya, ahubwo ribe irya buri wese wasobanukiwe n'icyo Imana yamukoreye. Uyu mwanya tujye kongera dufate umwanya tuganire ku ijambo rivuga ngo imbaraga yo guhamya. Iyo mbaraga yo guhamya niyo tugiye kuganiraho uyu mwanya. Hari imbaraga, hari no guhamya. Reka dushime Imana. Mana yacu Data wa twese, turacyagushima, turaguhimbaje Mwami, kuko turiho ku bwawe, ukaba watugeneye iyi minsi yo kumva ijambo ryawe, kandi zanakomeza kuko hari icyo dushakira, uduhe kongera kuboneka imbere yawe dutuje, dushaka kumenya no gukizwa nawe mu izina rya Yesu. Nshuti bene Data, imbaraga yo guhamya irakenewe muri iki gihe. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka igice cyaho cya 24, turahera ku murongo wa 44 turageza umurongo wa 49. Yesu arababwira ati, kandi ubwo agiye gusezera kubigishwa be nyuma y'igihe kirekire abana nabo, abereka ibitangaza, abigisha, abahugura mu buryo butandukanye bwinshi, kandi yari azi ko bagiye gusigarana ikibazo gikomeye hagati y'abatari barishimiye umuhamagaro wabo cyangwa se inshingano yaragiye kubasigira. Yari abizi, maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nyiri kumwe namwe yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Yesu abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, kandi dongeye kubohereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Bigishwa ba Yesu, aho muri hose mukurikiye iki cyigisho, Yesu ntabwo yatoye intumwa, yatoye abigishwa, abaha igihe gihagije cyo kubategura kuko yari agiye kuzabasigira inshingano ikomeye cyane. Inshingano ikomeye yari ikomeye ngo wumve ko ingwira ikomeye yari inshingano yo kubwiriza ubutumwa bahereye iwabo. Abantu benshi bajya bagoreka ijambo
bakavuga bati nta muhanuzi uhanura iwabo. Njye nkabaza ngo abakibivuga gutyo, mbese ahubwo ninde utarahahanuye? Ahubwo ikibazo kiri ntabwo ari kenshi bamwemera, ntabwo ari kenshi bamwemera. Kubera iki? Impamvu zitandukanye. Ese impamvu yatuma wowe batakwemera ni iyihe? Uba ari gushyira ikibazo naho guhanura bwo nta n'umwe utarahabwirije. Niyo mpamvu naba ngaba arababwiye ngo muhere i Yerusalemu. Abigishwa rero abonda yuko bagifite ubumenyi bukeya, abasubirira mu bitabo Mose yanditse, abasubira mu nzandiko abahanuzi banditse, maze abungura ubwenge ngo barusheho gusobanukirwa n'ibyanditswe. Kubaho udasobanukiwe n'ibyanditswe byera ubwabyo birahagije kubaho uri umuhigo wa Satani. Inshuro zose waba warasenze, impanuro zose waba waratanze, yewe nivuga butumwa waba warakoze, ariko ufite ubumenyi buke mu byanditswe byera, ishungura ntabwo uzaricika. Abungura ubwenge ngo barusheho gusobanukirwa. Amaze kubungura ubwenge arababwira ati ibyanditswe byera byagombaga gusohora, kandi ni mwebwe bagabo b'ibyo yuko kwihana no kubabarirwa ibyaha bigomba kubwirwa amahanga, ni mwe bagabo b'ibyo. Kubera iki? Kuko binyuze mu kumwemera, binyuze mu kwemera umuhamagaro yabahamagaje, binyuze mu kwakira ijambo yabahaye, yabahaye n'amahirwe yo kubaho bababariwe. Imbaraga yo guhamya ya mbere ishingiye ku cyo Kristo yakoreye mu mutima, niho imbaraga igaragara. Kubera iki? Amateka yawe ya mbere yo kwihana abantu barayazi. Amateka yawe ya nyuma yo kwihana hagomba kugira itandukaniro na mbere utarihana. Mukaba bagabo b'ibyo, mbese kwihana birashoboka, mbese kubabarirwa birashoboka, mbese guhinduka k'umutima birashoboka. Mukaba bagabo b'ibyo. Ngiyi imbaraga ya mbere tugomba kumenya itera guhamya, ni imibereho yahinduwe n'ubuntu bw'Imana mu mutima. Kandi iyo jambo ni ngombwa. Yesu ajya kubasezeranira imbaraga. Yari azi ko abasize mu isi izagorana, izabagora kugira ngo bumve ijambo bazabagezaho. Yohana 14 icyo gice kirimo amagambo yo gukomeza abigishwa. Arababwira ati nimuhagarike iyi mitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data hari amazu menshi. Ati abadahari mba mbabwiye. Ubwo rero hari ngiye kubategurira hanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Yari abasize mu isi itazabakunda, ndetse mu manuro yabahaye yaranababwiye ati nubwo mbatumye mumeze nk'intama hagati y'amasega aryana. Intama mu matungo abaho y'amahoro iryo tungo ririmo, yewe na Yesaya n'ibyo yagiranije na Yesu Kristo. Ariko kumva ngo ufashe intama uyohereje mu masega ntabwo cyari ikintu cyoroshye. Arangije yabwiye ati rero nimuhagarika imitima ngo mwibaze ngo ariko ko twabanye nawe akabagiye ubu dusigaye he. Arabategura, amaze kubategura arangije abaha inshingano. Iyo shingano ndagira ngo uyumvire ku murongo uriwo. Niyo mpamvu ibyakozwe no mu gice cya mbere umurongo wa 8 hatubwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira, kandi muzabagabo bo kumamya i Yerusalemu, i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amaze kuvuga atyo azamurwa bakimureba, igicu kiramubakingiriza. Ngaho rero warabanye na Yesu igihe kirekire udafite ikibazo cy'uburwayi, yarakijije abarwayi urora, udafite ikibazo cyo kuzasonza, atari kuba afite yari hari amafaranga yari afite, ahubwo yagaburiraga n'abarenga 5,000 nawe ubanje kugira imirimo akora, cyangwa se ngo wabwiye ngo nanjye muzanyitura. Reba nawe kuba warabanye na Yesu udafite ikibazo cy'urupfu, kuko na ba Lazaro yari yarabazuye abigishwa bareba
none ukabana n'uwo muntu byarangira ngo dore aragiye. Ati rero uwo murimo mbashinze gukora ntabwo ari mwe muzawukora, ahubwo muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira. Ubu abantu benshi ivugabutumwa rwose bifuza kurikora, ariko uyu mugabane wo guturiza ku birenge by'Umukiza noneho ngo nabo bahabwa ubushobozi. Erega n'abana b'abantu murabizi, umuntu yabanza kwiga hakagira icyo amenya akabona kujya kubyaza umusaruro icyo yatanzeho imbaraga yiga. Niyo mpamvu Yesu nawe atigeze ababwira ngo nimugende gusa, yabahaye ububasha, yabahaye ubushobozi. Reka mvuge ngo yabahaye ibikoresho bibashoboza gukora umurimo yari abohereje gukoramo, kandi wari umurimo wagutse, isi yari ayishyize mu biganza byabo. Isi yose yari ishyizwe mu biganza by'intumwa, bagomba kwibwiriza kandi bakuru babo b'abahanuzi barenganyirijwe ivugabutumwa bakoze, intumwa zari zibizi. None se wowe umurimo uri gukora ushingiye mu byakozwe n'igice cya mbere umurongo wa munani? Mbese ushingiye muri Luka igice cya 24 abungura ubwenge ngo barusheho gusobanukirwa n'ibyanditswe? Cyokora icyo mbona imbere aho turimo tugende twerekera hagati y'abiga ijambo ry'Imana bashimikiriye n'abamaze kubona baragize icyo bamenya nibaryige, hagiye kuboneka ibibazo. Abashyize imbere kwera k'umutima bagiye gusakirana n'abashyize imbere guhinduka ba mihango gusa, hagiye kuzaboneka ikibazo. Ariko Yesu aravuga ngo muzahabwa imbaraga kandi nimwe bagabo bo guhamya ibyo nabakoreye. Amateka arabitwereka, ayo mateka aragutse cyane. Igihe Yesu akiri kumwe n'abigishwa akibategurira umurimo muri Yohani igice cya 15 abaha ibanga ryo gutsinda, arababwira ati ninjye muzabibu kandi data ni nyirawo. Atari gushami byose ritera imbuto data ari kuraho. Ese ritareze imbuto data yakuyeho nirihe? Ni Yuda, ni Yuda. Kugira ngo asigaye ashobore kwera neza kandi nayo bafate imakasi bakateho amahage, iyo ni inarige. Uko ni ukwishyira hejuru kwa ba Petero. Abo ni bene nkuba. Iyo Yohana yabonaga hari abantu batumva neza ivuga butumwa rya Yesu cyangwa ngo bamwakire nk'uko amuzi, yaravugaga ati ariko wategetse umuriro ukamanuka ukabatwika nk'uko Eliya yabikoze, Yesu agahindukira Yohana akamubwira ngo naguzi umwuka ukurimo. Umwana w'Imana ntiyaje mu isi aje kurimbura. Hari igihe umuntu abwiriza ubutumwa akumva abantu bakwemera ibyo avuze ijana ku ijana, akaba yacika intege ngo ubwo batabyeneye sinzongera kuvuga. Hoya, uracyafite amahage Yesu agishaka gukata kuri wowe. Ariko ikibazo ni iki? Bibiliya iravuga ngo ubwo bibaye ku giti kibisi nibigera ku cyumye bizacura iki? Ese wifuza ko abantu bakwemera kuko shobuja bamwemeye? Yazuye abantu ntacyo bakora, yirukana abadayimoni mu bantu ntacyo bageraho, agaburira abantu ibihumbi birenga bitanu nawe kurya ubeshejweho nawe, ariko kumva abantu bakwemera ibyo uvuze batabyemera rwose ukabika ibitabo, ukaba wagwa mu mutego wo gucika intege ndetse ukaba wanavuga nabi. Ariko niyo uvuze nabi kiba ari ikimenyetso ko ugikeneye kugirirwa ubuntu n'Imana. Yesu ati ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawuhingira. Ati ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho ngo irisigaye aryanganyeho amahage rirusheho kwera cyane. Bigishwa ba Yesu bwoko bw'Imana aho muri ahatandukanye mukeneye gukorwaho n'ikiganza cya Yesu, kandi harakenewe yuko Yesu agaragaza imbaraga ze mu bugingo bw'abamwizera. Yohana icyo gice cya 15 hari amagambo Yesu yavuze akomeye, ngira ngo nawe wumvire ku murongo wo kuyumviraho, ku murongo waho wa 14. Muri inshuti zanjye nimukora ibyo mbategeka, sinyibita abagaragu
kuko umugabe batazi ibyo shebuja akora, ahubwo mbise inshuti kuko ibyo numvise kuri data byose mbibamenyesheje. Wari wagira ku murongo ibya data wa twese byose Yesu akabiguha, kubera ko yakunguye ubwenge ngo ubimenye. Ati mwebwe ntabwo nyibita bagaragu, ariko se wirengagije ku imvugo ya Yesu hari ahandi yari yarababwiye ati nuko nuko mugaragu mwiza ukiranuka, wakiranutse muri bike none injira mu munezero wa shobuja. Iryo teraniro yaribwirizaga kuresha uwo magambo, hari abagaragu bari muri iryo teraniro kandi bakora umurimo wabashebuja neza batinuba. Kugira ngo icyo cyigisho bacyumve byabaye ngombwa ko akoresha iyo mvugo, ariko arangije ashyira abigishwa ku ruhande ati rero umugaragu aba mu rugo rwa shebuja, ariko amabanga ahavugirwa ntabwo yose ariko ayamenya. Ati mwebwe rero mbise inshuti kuko ibyo numvanye data byose nabibamenyesheje. Icyama ukagira ku murongo Yesu Kristo akungura ubwenge, maze umwuka wera akenda ku bye akabiguha, ukaba mu isi uri ikigega cy'ubutunzi bwo mu ijuru. Uri ikigega cy'ubutunzi bwo mu ijuru. Reka nkubwire, ariya mazu abamo abitsa amafaranga y'abantu, aya mabanki uzayareba aho ava akagera, haba hari abashinzwe umutekano. Nago abarinzi ry'inzu babarinzi kirimo. Iyo banki inzu yayikoreraga ikahimuka, baba ibinzi bajyana naho bimukiye. Uburinzi bw'Imana irashaka kubukuba inshuro zirenga imwe igihe uzaba umaze kwakira ubuntu bwayo mu mutima, kandi ukenera ubwo burinzi. Wikwishimira kuba uriho gusa, kuko uburinzi bukuriho ni uburinzi isi muri rusange, yewe n'amatungo n'imbaraga ifite nayo burya ararinzwe. Ariko arinzwe uyu munsi, nyirayo ashatse ejo yayarya. Wowe rero ubwo uruta amatungo cyane, ukeneye kumenya umucunguzi, ukamenya uko ubuntu bw'Imana bukora mu mutima, noneho ukaba wizeye kurindwa by'umwihariko. Amazu yose ari mu gihugu ntabwo ariko yose ariho bayarinda. Oya, babandi uzabona bashinzwe umutekano ahantu hari inzu, hari impamvu y'ibiba birimo imbere. Mbese mu mutima wawe wari wemera yuko habikwamo ijambo ry'Imana? Muri inshuti zanjye nimukore ibyo mbategeka. Kandi umurongo igice cya 14 uhere ku murongo wa 15 cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana, haravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose, niwe mwuka w'ukuri. Ntibishoboka ko abisi bamuhabwa kuko batamurora kandi batamuzi, ariko mwebweho muramuzi kuko abana namwe kandi azaba muri mwe. Kubana natwe ntabwo bihagije, ikinejeje ni uko aba muri twe imbere. Icyo gihe rero data wa twese, igihe umuhaye ikaze mu bugingo bwawe, umenye ngo hari ubundi burinzi budasanzwe. Bwa bundi bwari burinze uwitwaga Elisa Siriya, ingabo zose zagiye kumushaka, akababaza ati murashaka nde kandi ariwe baje kureba? Muvandimwe wanjye, ndagira ngo ubwire ngo urimo urahomba cyane imbaraga yo guhamya ishingiye ku cyo Kristo yakoreye ubugingo bwawe. Imbaraga yo guhamya ishingiye ku buhamya ufite bw'iby'Imana yagukoreye, ntabwo imbaraga yo guhamya ishingiye ku kuvuga ibyaha by'abandi gusa, ahubwo ishingiye no kuba nawe waravuze ibyawe. Inshuro wavuze ibyaha by'abandi, inshuro wabwirije uvuga amakosa y'abandi, ngaho uzagira imutegura icyigisho kirimo amakosa yawe, ture kubizabibasha. Kuko bera iki? Ntabwo urabona imbaraga yo guhamya, kandi nawe ufite ikibazo. Niyo mpamvu witubwira ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, imbaraga yo guhamira ikeneye. Muvandimwe, ngaho rero tekereza nawe uramutse ugeze ku murongo wo kwemera ko uri umunyabyaha rwose, ukemera ko uri umunyabyaha kandi wamaze gutera intambwe winjira mu kirenge cya Dawidi, wemeraga icyaha atagombye gutorerwa abagabo kandi yari umunyacyubahiro utangaje. Erega kwemera icyaha ntabwo bitesha agaciro nyirabyo, nubwo ariko abantu batekereza.
kwemera icyaha, ikikubwira ko ari ubutwari nuko abo mubana, abuzi, abatuye isi ntabwo ari benshi babicyemera. Yewe Adamu wa mbere wavuye mu biganza bya Rema yacyemeye bigeze hehe? None se Kayini, umwe mu bana ba Adamu wa mbere w'imfura yaba aracyemeye? Niyo mpamvu rero igihe ugize umugisha wo kuva mu murongo w'abagitsindishiza w'abatacyemera ukemera ko uri umunyabyaha byonyine, uba ubaye intwari, kuko intwari nikora ibyo abandi badashobora gushyikira. Yeremiya ati icyo nemera ni kimwe gusa, nuko wemera ibyaha byawe, ibyo wacumuyeho. Nshuti muvandimwe, ukeneye muri wowe iyo mbaraga ihindura umutima. Kandi ni isezerano ry'Imana, ni ryacu n'umuryango wacu n'abana bacu, nitwemera ko ayo mahirwe aba yacu ijuru ryarateguye. Cyanditswe byera ntabwo byigeze bigira amabanga bihisha mu bantu. Ijambo ry'Imana ryaravuzwe, riracyavugwa, rizakomeza no kuvugwa. Uwakubaza ikibazo ari umuntu witwa Eliya hamwe n'uwitwa Obadiya, bari bariho mu gihe kimwe. Mu gitabo cya mbere cy'Abami uhereye ku gice cya 18 umurongo wa mbere ukigira ruguru gato, nuko hashize iminsi myinshi ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya ubwo wari umwaka wa gatatu inzara iteye, riti genda wiyereke Ahabu nanjye nzavubira isi imvura. Nuko Eliya aragenda ajya kwiyereka Ahabu. Icyo gihe inzara yari nyinshi cyane i Samariya. Murongo wa gatatu, ubwo Ahabu ahamagara Obadiya umunyarugo we. Obadiya uwo yubahaga Uwiteka cyane, ndetse ubwo Yezebeli yicaga abahanuzi b'Uwiteka, Obadiya yajyanye bamwe muri bo 100 abahisha 50 mu buvumo bubiri, akajya abagaburiramo imitsima n'amazi yo kunywa. Ndabaza ikibazo, ari Obadiya na Eliya wumva waba nde? Ndimo ndakureba nkabona uvuga uti ne Eliya. Ntacyo bitwaye kuko bose bafite ubugingo buhoraho, ariko icyo ukundi Eliya ni iki? Uratekereza ko ari iki? Obadiya Bibiliya itubwiye ko yubahaga Uwiteka, kandi noneho yabaga mu rugo rw'umuntu ufite inzigo abitwa abahanuzi bose n'abana b'Imana bose. Ariko Badiya yari afite impano yo gutuza cyane, ntabwo yashoboraga kurwanira ijambo, kandi umurimo w'Imana yawukoraga mu buryo butangaje. Reba nawe kuburi kwa Ahabu na Yezebeli urimbura abantu, mazo Badiya agashobora kuhaba kandi anahishe abahanuzi bangana kuriya. Igitabo cyitwa Abahanuzi n'Abami ku ipaje 72 aravuga ngo Obadiya akiri mu nzira Eliya aramusanga. Obadiya aramumenya amwikubita imbere yubamye, aramubwira ati mbega ni we Eliya databuja? Mu gihe cy'ubuhakanyi bwa Isirayeli, Obadiya we yakomeje gukiranukira Imana, umwami shebuja yari yarananiwe kumuteshura kukubaha Imana ihoraho kwe. Noneho yahawe icyubahiro ubwo Eliya yatumaga ati genda ubwire shobuja uti Eliya ari hano. Obadiya yagize ubwoba bwinshi maze aravuga ati nagucumuye iki gituma ungabiza Ahabu ngo anyice? Obadiya aba kwa Ahabu, aba kwa Yezebeli, kandi baratubwiye ngo ntabwo Ahabu yashoboye kumuteshura kukubaha Imana. Ariko kuko Eliya ijwi rye ridasanzwe ku musozi Karumeli, twumva yuko rwose nta wundi muntu ukwiriye umuntu wese yasengera kuba Eliya, kandi Obadiya nawe arimo arakora umurimo. None si ikibazo, uramutse ubwirije abantu bose ntabwo bafite impano yo kubwiriza, nyamara hari ba Obadiya batagaragaza impano zabo kumugaragara ngo zihinduke ibitangaza, ariko bakora umurimo bucece kandi uwo murimo ukagira umumaro. None se ubwirije abantu wo kongera bagapfa mu by'umwuka, ukabwiriza abantu bagapfa mu by'umwuka bya mariki? Ariko nawe urakenewe muvandimwe, impano yawe irakeneye muri uku guhamya, imbaraga yo guhamya. Nawe ukeneye kwita kuri ba bandi umubwiriza yabwirije atarigendera, ntabwo umubwiriza abera hose icyarimwe. Oya,
ariko badiya we abonye abantu bashobora gushira aragenda abantu bose agenda abagenera ifunguro umutsima no umutsima w'ibigaragara ariko se umutsima w'ijambo ry'Imana kugira ngo yarabusigaga uribaza ko yabagemuriraga yaviraga amaho gusa atabwiye ati komera ushikame uwiteka ari kumwe nawe yangiza kwisubira mu mirimo ye Obadiya abonye Eliya aramumenya nyamara reka mbabaze Eliya muribuka ajya kubwira Imana tumva njyewe nagize ishyaka ryinshi nabwirije ubutumwa igihe abise babaye abahakanyi iby'icyaniro by'Uwiteka byose dore barabisenye bisha abahanuzi waba warigeze wumva avuga ngo ni njyewe na Obadiya dusigaye hari abantu bafite imitima ishikamye ku Mana hari abantu bakunda Imana mu madini atandukanye mu birere bitandukanye yewe hari n'abakora ibyaha batabyishimiye ahubwo barayobewe ko umunyabyaha iduka umukiranutse ijwi ry'Imana igihe rizabageraho rizamera nk'imyaka yabibwe mu mbeho iyo akazuba karashe irarivuyemo nshuti mwene data Eliya yumvaga ari wenyine nabo badiya reba kubona tamuzi ahabu wati obadiya nabwo nzemera kuba hano udasenze nkuko abahanuzi ba bari basenga obadiya aramuhakanira ariko kubaha imana kwa obadiya no gutuza kwe byatumye urwo rugo rushobora kurubamo birakunda erega basore ibaburoni ubuhamya bwa mbere babutanze igihe bavuga bati ibi byo kurya ntabwo tubirya begera umunyagikari n'ijwi rituje bati tubabarire utugerageze abagaragu bawe iminsi icumi gusa nusanga tunanutse ibyo kurya ushaka tuzabirya bamutegura mu mutima ariko hari igihe twumva ijwi rikomeye rimwe ryasa ahari ari byo ryaba rigaragaza imbaraga yo guhamya ariko reka nkubwire ngo aho ngaho siko biri ntabwo ariko biri mwene data umucyuba ku ntebe y'ubuntu ni utera umutima guhinduka kandi nawe ukeneye uko guhinduka abahanuzi n'abandi ku ipaje 48 ntabwo iteka kwigisha ukuri kw'Imana mu buryo bwuzuye ubwenge buhanitse ari byo byemeza umutima kandi bikabutera guhinduka ntabwo imitima y'abantu ikorwaho kubera ubucyoza cyangwa ubuhanga mu mitekerereze y'uwigisha ahubwo imitima ikorwaho kubw'imbaraga zituje za mwuka wera ukora bucece ariko nagwabire mu guhindura no gukuza imico ijwi rituje kandi ryoroheje rya mwuka w'Imana niryo rifite ububasha bwo guhindura umutima ngaho rero igihe Eliya yari yigunze ari wenyine yagiye kumva yumva inkuba zirakubise imirabyo irarabije ibishyitsi binyeganyeje aho ari ariko biratubwira ngo ntabwo Uwiteka arari muri urwo rusaku ntabwo arari muri urwo rusaku igihe yamaze kumva yihebye rwose byamuyobeye yumva haje amahumbezi harimo ijwi ryoroheje maze Uwiteka wariho avugira mu gihe dufite abantu benshi bavuga bati ariko buriya uwaba abwiriza afite imbaraga z'Imana ninde bahita bareba ku ijwi rikomeye bahita bareba ku muntu uvuga rwose ku buryo bikomera nyamara hari bawo badiya hafi ya utareba yewe na Eliya w'umuhanuzi nabwo yazi Obadiya ku buryo buhagije iyaba yaramuzi kandi akamenya kubaha Imana afite naba aravuze ngo ni njye njyenyine usigaye kandi uwo mutego tujya tugwamo umuntu yabwiriza abantu bagaragaza ibimenyetso byo kumwishimira akaba yagira ngo niwe wenyine uriho oya nshuti imbaraga yo guhamya irimo irakora bucece nk'uko igitubura gikora mu mugati mu gifunyango cy'umugati ukabona umugati wamaze kubyimba utazi uko byagenze ubuntu bw'Imana reka bukorere mu mutima wawe nanjye kandi ibyo ngibyo Imana irabisohoza mu buryo butangaje nyamara ntabwo na Eliya tumwirengagije ahubwo ndagira ngo umubwire ko imbaraga yo guhamya ikwiriye guhera mu mutima wawe ku buryo uba igikoresho cyejejwe n'Uwiteka kandi gifite ibyiringiro by'ubugingo buhoraho erega hari ababwiriza benshi Yesu yasizeho igice cy'umunsi hagati yabo na Yesu ntabwo bari kumwe
kandi iyo ugiye muri Yeremiya usanga ko hari abantu bahanuye ariko Uwiteka atabatumye. Hari abantu benshi basenga amasengesho bakashyiramo imbaraga nyinshi, yewe bakanazenguruka ikibuga, abo ngabo bakemerwa ko aribo bazi gusenga kandi nibatana no kuvuga amagambo menshi bayasubiramo, yewe banikubita ku matako, ndetse iyo bageze aho umurwayi w'abadayimoni wafashwe n'abadayimoni ari bamukubitagura Bibiliya ngo bagaragaze ko rwose bagenda nuko abadayimoni bavuyemo. Ngaho jya muri Bibiliya yose, uve mu itangiriro ugere mu byahishuwe, unyereke umuntu wabarikanye abadayimoni mu bantu hagombye kumukubita Bibiliya muvandimwe ari hehe. Naho turi bubone iyo misengere ni imwe ituruka ku musozi Karumeli, abantu bakavuga bati iyo usenze buhoro ntabwo ari byo, ongera ijwi cyane, kandi uzi ko Eliya ari wabibwe abahanuzi babari ngo Imana musenge ishobora kuba yagize urugendo cyangwa se isinziriye, nimwongere ijwi cyane, mwongere ijwi murebe ko yakanguka. Reka nkubwire muvandimwe, banza ugire ibyiringiro ku Mana kandi ubanza urebe nimba ubuhamya Yesu akuvugaho buhamanyije ijambo ry'Imana ati nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, ibyo nibigerwaho nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe. Ati kandi uwo muramuzi ariko ab'isi ntibashobora kuhabwa kuko birengagiza ijambo ry'Imana barisitaraho bashyize amategeko y'Imana ku ruhande nuko bajya gusaba imbaraga. Erega muvandimwe, ukwiriye gukenera wa murongo twashingiyeho uvuga ngo nuko abungura ubwenge ngo barusheho gusobanukirwa n'ibyanditswe byera. Ubwo bwenge ubishaka utabishaka urabukeneye. Imbaraga yo guhamya, urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 umurongo wa mbere. Bene Data, tuzirikane ko Pawulo umwe mu bantu barenganyije itorero bakagenda bagakubita bakarimburaho abantu basenga mu izina rya Yesu, ariko biratubwira ngo yabikoze mu bujiji atarizera, kandi kibigaragaza ni ijambo abaje umukiza ati urinde mwami uwo ndenganya. Hari abantu bagira ishyaka ryiza rwose bagakora ingendo ndende yewe bagatana ibyabo, ariko bafite ishyaka ritava muri Bibiliya. Nguko uko Pawulo arari akiri Sawuli, aragenda arahinduka. Guhinduka kwa Pawulo kwamuteye kumva agize ideni mu bugingo burituma agomba nawe kubwiriza ubutumwa yitanze. Ingendo yagenze areganya abana b'Imana yazikubye inshuro nyinshi ajya kubamenyesha inkuru nziza y'umucunguzi. Wari uzi ko Stefano wasinziriye Sawuli ari uhagarikiye abamutera amabuye ashobora kuzamubona ari mu ijuru akabonamo Pawulo, ashobora no kuzamuhamagara ati Sawuli atazi ko yahinduriwe izina. Ariko ubuhamya bwa Pawulo bushobora kuzaruta ubwa Stefano. Stefano ho yabwirije ni wakeya, maze Pawulo ni mumureba ari kumwe na Stefano ati muvandimwe, nyuma yawe ubuhamya bwawe bwo gutuza, ubuhamya bwawe bwo kunsengera nabwo bwapfuye ubusa, Yesu araminduye angirira ubuntu, niyo mpamvu turi kumwe. Maze Pawulo ageze i Korino mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 3 aragenda ashinga itorero ry'i Korino. Mu matorero Pawulo yashinze i Korino ni hamwe mu matorero hari hagoye cyane, hari ubupagani bukabije rwose. Maze agezeyo ababwiriza amagambo yoroheje agabanya impano, araborohera, arababwiriza, arabategura buhoro. Amaze kubategura buhoro mu ijwi ryoroheje aragenda. Amaze kugenda haje guhaguruka umugabo witwa Apolo. Apolo amateka tubwira ko yari afite impano ikomeye, ndetse ngo niwe wenyine washoboraga kwemeza abayuda ibya Yesu Kristo. Apolo yari afite impano idasanzwe. Ageze aho Pawulo yashinze itorero ry'i Korinto arababwiriza, arabwiriza abantu bakunda Apolo rwose baramukunda cyane. Nyuma yo kumukunda, Pawulo aza kumenya ko i Korinto habaye ikibazo gishingiye kuri Apolo, aza gusubirayo. Agezeyo, bene Data, umurongo wa mbere igice cya 3 cy'urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto, sinabashije kuvugana namwe nk'uvugana n'ab'umwuka, ahubwo navuganye namwe nk'uvugana n'aba kamere cyangwa abana b'iminja bo muri Kristo. Nabamije amata, sinabagabura ibyo kurya bikomeye kuko mwari mutarabibasha, kandi nanone ntimurabibasha kuko mukiri aba kamere. Ubwo umwe muri mwe agifite ishyaka remereye, Pawulo arimo ababwira aterega n'ubu muracyara bakamere n'ubwo mvugana namwe. Ati ikibigaragaza ni uko mwamaze gucikamo ibice.
umwe ngo ni aba Pahulo, abandi ngo ni aba Apolo, abandi ngo ni aba Petero, ati n'ubu muracyara bakamere. Nyamara igihe Apolo yajyagayo ngo bamufashe nk'aho ari we ubwiriza adafite ubwoba, bashaka gutekereza ko Pahulo yagiyeyo afite ubwoba, bigatuma avuga ibyoroheje. Pahulo aterega, yewe nabahaye amata kuko mutarabasha kurya ibyo kurya bikomeye. Muvandimwe, mbese ubugingo bwawe bwari bwahindurwa n'ubuntu bw'Imana, cyangwa se wumva abantu bose bakwemera ibyawe rwose? Ariko si ikibazo, wari uzi ko Apolo igice cya 19 cy'ibyakozwe n'intumwa. Apolo ajya kubwiriza ahantu mu Efeso, ahabona abantu b'Imana baramubwira bati uri Apolo ni wa wundi wari koze Korino, baragenda baramwongora bati ngwino tukujyane tu hano hakurya hari abana b'Imana. Bamushyira Pahulo, bamugejeje iruhande rwa Pahulo. Pahulo amubaza ikibazo ati niko wabatijwe mu batizo ki? Undi ati nabatijwe mu batizo wa Yohana. Pahulo ati Yohana yabatijwe mu batizo wo kwihana no kwizera uzaza hanyuma ye. Pahulo amujyana mu nama agakiza, aramwigisha, amwigishije amubaza ikibazo ati niko wahawe umwuka wari ugitangira kwizera cyangwa byageze gute? Apolo yasubije ngo iki? Yarasubije ngo ntabwo ndumva ko umwuka yaje ngabo abari mu kugenda, nguwo agiye kurira adafite ikimenyetso cya mwuka wera. Nyamara abantu baramukunda cyane bashingiye ku mpano, badashingiye ku buntu bw'Imana bukora mu mutima we. Mwene data, ushobora kuba uri mu idini rwose risenga rikavuga cyane, ariko banza urebe nimba ijambo ry'Imana ari ryo rufatiro ry'ubugingo bwahuri. Banza urebe Yesu ati nimusenga, nimugasenge musubira mu magambo hato na hato. Hari abantu bagira amasengesho rwose agakora urugendo rw'isaha irenga isengesho asenga atararihagarika. Nimusenga, nimugasubire mu magambo hato na hato, mwibwira ko ariko data bumvira ati ibyo ngibyo bikorwa n'abapagani. Hari abasenga bati turategetse mu izina rya Yesu. Urategeka Imana cyangwa niyo muyobozi wawe? Yesu yaravuze ngo data nimba bishoboka igikombe kindenge, atariko byeye kuba uko ushaka ahubwo yibuka ushaka. Hari abavuga bati iyo uvuze ngo byeye kuba uko ushaka ngo ni ukutizera. None Yesu niwe wigisha kwizera ko yabivuze? Gabanya amasengesho yo gutegeka, tuza icyubahiro cy'Imana kiba ari cyo kigaragara. Rega biravuga ngo utaratangira gusenga data wo mu ijuru ibyo usaba azi ko ubikeneye. Ngiye iki kibazo, imbaraga yo guhamya, reka ibanze ihindure ubugingo bwawe, maze Imana yandike amategeko yayo mu mutima wawe, ubeho ufite ibyiringiro bidashidikanywa. Uwo munezero ndawukwifuriza. Kandi ubwo turimo twerekera ku musozo w'ibi bihe byiza ijuru ryatugiriye, ndagira ngo ubwire ngo reka tuzamukane ingazi yo kwizera, reka tuzamukane ingazi yo kubaha Uwiteka. Nitujya imbere, ukuri dusohoyemo tukagukurikiza, Imana niyizi iby'abana bayo bakeneye, izakwimura mu ntera ikugeze ku rundi rugero, kandi izabikora kuko yabisezeranye. Mu gitabo cyitwa Uburezi ku ipaje ya 58 haravuga ngo muri iki gihe ikisi keneye cyane kurusha ibindi ni abagabo nyabagabo, abagabo badashobora kugurwa cyangwa ngo bagurishwe, abagabo b'abanyakuri n'indahemuka imbere mu bugingo bwabo, abagabo badatinya kuvuga icyamwe izina ryacyo, abagabo bafite umutima nama udateshwa ku nshingano bahawe nk'uko urushinge rwa Adira rugenza abagabo bahagararira ukuri nubwo ijuru ryagwa. Ariko imico nk'iyo ntabwo ipfa kwizana, kandi nizanwa n'amahirwe adasanzwe cyangwa impano Imana itanga. Imico y'ubupfura n'imbuto iva ku kwitegeka, ku kwemera ko kamere yasizigingiye igengwa n'Imana, kuzibukira inarijye, ikegurirwa gukorera Imana n'abantu mu rukundo. Reka rero nkubwire muvandimwe, ni byiza kubwiriza ijambo ry'Imana, ni byiza kuryizera, ariko wibwiriza ijambo ry'Imana riciraho iteka abantu Yesu yameneye amaraso ngo ukore umurimo nk'uwo Yona yakoze inini we yifuza ko abantu barimbuka. Yaravuga ati ariko ubu ngubu nabwiriza n'ubarimbure, urabona nzongera kuvuga iki? Niyo mpamvu yabwiye Uwiteka ati narinuwe nzi kuri Imana ibabarira. Dukeneye kubwiriza ubutumwa tukabanza tukihuza n'abo tubwiriza, ubumenyi bwe bukeho ukabwakira. Nimba hari icyo umurushije mwegere umwongerere, ariko guca iteka sibyo.
kandi ndashimira Imana ko nawanciraho iteka, uwarinciraho na Satani ubwe yaratinye. Kubera iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izaburite kumuduhana n'ibindi byose. Yohana igice cya 3:16-17, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. 17, kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi w'iteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi we nanjye dukizwe nawe. Kandi ubutumwa bwiza bwa Yesu wacu rero hari igice cya 2:25, Yesu ntabwo yagomba kubwirwa iby'abantu kuko ubwe ibyawe nanjye atuwe abizi. Rero nubwiriza ubutumwa, niwakira ukuri uko ijambo ry'Imana umaze iminsi wumva, ndagira umubwire ngo niwite ku by'abantu, ita ku gakiza kawe gusa. Kandi vuga butumwa tugomba kubwiriza, isi iri mu biganza byacu, Yesu yashyize mu biganza byacu, ariko arakubwira ngo ndi kumwe nawe iminsi yose, ntabwo twoheza ngo nitugende wasigare, ari kumwe natwe iminsi yose. Reka Yesu akuyobore. Fata icyemezo utitaye ku mpamvu n'uburyo bari bugutekerezeho. Pilato yarebye ku mushahara yibaza dosiye ye, Abayuda nibayigeza kwa Kayizari uko iri bwakirwe, ahitamo gutanga umuziranenge ngo abambwe. None wowe niwaba ujya kwakira ukuri, guhindura umutima ukabanza ugatekereza uko abantu babivuga? Oya muvandimwe, none si ugiye kurwara bakumarira iki? None se uramutse ugize impamvu zituma ugira ingwara zidasanzwe, n'icyo abantu bagufasha ku buryo iby'agakiza wabanza gutegereza icyo bakumarira? Reka twemere Yesu aduhindure, tuba abagabo b'abanyakuri, abantu bashyize inarijye hasi, kandi tujya kwakira ukuri. Ukaba ureba urimo gusengera ahantu hadahuje n'amategeko y'Imana, wikwibaza ngo umushahara, wikwibaza ngo bene wacu, wikubaza ngo Inshuti. Emera Yesu akuyobore, kuko niwe ufite ahazaza hawe mu bugingo. Dushima Imana ko yabanye natwe, kandi ujye ukomeza kuganira amagambo n'Inshuti n'abaturanyi n'abavandimwe. Reka Umwuka Wera abe ari we utuyobora, maze ashyire ubuhamya buzima mu mitima yacu, tugire imbaraga ihamya imibereho yacu, niyo tutavuga kubaho kwacu kuzacecekesha abarezi. Yesu aguhe umugisha kandi agukomeze, akugire neza, aguhe imbaraga iyobora ubugingo, kandi akugeze ku cyambu hakurya amahoro. Mbikwifurije nanjye ngo bibe ibyanjye mu izina rya Yesu. Amena. Dushime Imana. Urakoze Mana nziza, tugushimiye ko uri Imana tukabiremwa byawe, uradukunda. Ngaho komeza kuyobora ijambo ryo mitima yacu, abaryumva bari hafi na kure, ubaye gufata icyemezo kidasubirwaho cyo gukwiyegurira, bahabwa imbaraga yo guhamya mu izina rya Yesu. Amen. Bageze ku musozi Moriya, Isaka yafashije se Aburahamu gutunganya ibisabwa nubwo ari we byari bigendereye. Uwo wari umwanya w'ijambo ry'Imana kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro.